ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Kasuku Media TV yo na muhungu w'abanyarwanda Jesu izo mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi nuko mumaze kumenyera rero tugenda tubagezaho amakuru bagenda acicikana hirya no hino ku isi ndagira ngo uyu munsi mbabwire amakuru angezeho magingo ayangaya rwose mwoka byaramwe namwe mubashe kuba mwakwiyumvira amakuru abasha kuba agenda cicikana hirya no hino ku isi abajenosideri ruharwa si kubwabo Charles ndetse naryandikayo bashakishwaga kubera uruhare rwabo muri jenoside baguye ishyanga ayo niyo makuru mbafitiye magingo ayangaya nyuma y'imyaka 30 jenoside yakorewe abatutsi ihagaritswe na FPR inkotanyi abicanyi bahungiye mu bihugu bitandukanye cyane cyane ibikikije u Rwanda ariko baruharwa bari hafi bafite uruhare rukomeye kandi ari abayobozi cyangwa abacuruzi bahungiye mu bihugu bya kure umuryango w'abibumbye washyizeho urukiko mpanabyaha rwarusha ICTR rwakatiye imanza abari abayobozi bakuru 76 muri guverinoma y'abatabazi rukaba rwarafunze imiryango ariko imanza zari zisigaye zashyikirijwe urwego rwasigariyeho inkiko mpuzamahanga zirimo ICTR ubushinjacyaha bukuru rero umushinjacyaha mukuru wa ERMST Serge Bramer ni wemeje ko mu bakurikiranaga ari bo siku bwabo Charles naryandikayo uko ari babiri bapfuye uyu mushinjacyaha wa ERMST yatangaje ko abantu bose bahunze ubutabera bw'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha mu Rwanda ICTR bamaze gufatwa cyangwa kumenyekana aho baherereye umushinjacyaha nanone yavuze ko iperereza ryerekanye ko ryandikayo na Charles zikubwabo bombi bapfuye mu mwaka w'1998 hashize imyaka ine bahunze u Rwanda umushinjacyaha mukuru wa ERMST Serge Bramer yavuze ko bitari byoroshye gushaka abakekwa no kubata muri yombi ati kuva inyandiko z'ibirego za mbere zatanzwe imyaka igera kuri 30 ishize ICTR na ICTY byahuye n'ikibazo gikomeye cyo gukurikirana abahunze ubutabera iperereza ku byaha no gushinja abakekwaho kugira uruhare rukomeye byari intambwe za mbere gusa umurimo ukomeye wari uwo kubashaka no kubata muri yombi akomeza agira ati habayeho ingorane zikomeye uhereye ku bushake buke bwa politiki bw'ibihugu bitashakaga gufata abakekwaga ndetse n'ingamba zikomeye z'abatorotse ubutabera bahishaga imyirondoro yabo n'aho babaga baherereye mu by'ukuri rimwe na rimwe hari abatangiye gushidikanya ko abahunze ubutabera ba ruharwa nka Felicien Kabuga bazigera bafatwa Bramer asobanura ko nubwo hari inzitizi zitandukanye batacitse intege kugeza uyu munsi ubwo igikorwa bari biyemeje gishyizwe akadomo ati nyamara izo nzitizi zatsinzwe binyuze mu kudacika intege hamwe n'ubuhanga bw'itsinda ryacu rishinzwe gukurikirana abahunze ubutabera ibiro byanjye nanjye tukaba dushimishijwe n'uko uyu munsi iki gikorwa kirangiye neza mu buryo budasanzwe mu butabera mpanabyaha mpuzamahanga abantu bose bahunze ICTR na ICTY ubu amakuru yabo amaze kumenyekana yavuze ko nubwo inshingano ze zirangiye ariko hakira abandi bakekwaho jenoside barenga 1000 bagishakishwa n'inzego z'ubutabera si ku bwabo Charles washakishwaga yavukiye muri perefegitura ya Kibuye mu mwaka w'1948 yakoze mu ngabo z'u Rwanda asezera afite ipeti rya ajida yaje kugirwa burugumestri wa komini ya Gishita perefegitura ya Kibuye nk'umunyamuryango w'ishyaka rya MDR
uwo mwanya niwe yari afite mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe na magana cyenda mirongo icyenda na kane. Si ku bwabo yashinjwe bwa mbere na ICTR mu gushyingo umwaka wa 1995 yashinjwaga jenoside, ubufatanyacyaha muri jenoside, umugambi wo gukora jenoside, ubwicanyi nk'icyaha cyibasiye inyokomuntu, gutsemba nk'icyaha cyibasiye inyokomuntu n'ibindi bikorwa by'ubugome nk'icyaha cyibasiye inyokomuntu. Si ku bwaro kandi ngo yaba yaragize uruhare mu bwicanyi bwakorewe kuri Kiliziya Gatolika no mu kigo cyitiriwe Mutagatifu Jean mu mujyi wa Kibuye, kuri stade yo mu mujyi wa Kibuye, ku rusengero rwa Mubuga ndetse no mu turere twose two mu gace ka Bisesero, bikabiviramo ibihumbi by'abatutsi kwicwa. Nyuma y'iperereza ryimbitse, ibiro by'ubushinjacyaha byashoboye kwemeza ko si ku bwabo yapfiriye injamena muri Chad mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani, hanyuma ahambwa. Ibyandika yowe yavukiye muri perefegitura ya Kibuye, akaba yari umucuruzi muri ako gace. Yashinjwaga ibyaha bya jenoside, ubufatanyacyaha muri jenoside, umugambi wo gukora jenoside, ubwicanyi nk'icyaha cyibasiye inyokomuntu, gutsemba nk'icyaha cyibasiye inyokomuntu, gufata ku ngufu nk'icyaha cyibasiye inyokomuntu no gutoteza nk'icyaha cyibasiye inyokomuntu. Muri Nyakanga mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, ryandikayo yahunze u Rwanda yerekeza mu cyahoze ari Zaire, ubu ni Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ibiro by'ubushinjacyaha byashoboye kwemeza ko ryandikayo yitabye Imana mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani, bishoboka cyane ko yazize uburwayi nyuma gato yo kugera i Kinshasa. Ngayo nguko rero, nk'uko musanzwe mubimenyereye ahangaha iwacu ni kuri Kasuku Media TV. Uyu ni umuhungu w'Abanyarwanda Jessica Zoha, mpanga icyogere mu nkuba. Ababishoboye muze gukora subscribe, abatabishoboye kandi murorere.